umva hano muri iki gipangu kumvisha amakuru ko harimo aba batipe ba star, harimo shitani, harimo tonto, harimo ibura, nyina abajama basuye ibura tu turagira ngo tubagweho. Sinzi ibiboro barimo barategura by'igisasu nyine ukuntu tu turagira ngo tubagweho fo ariko sinzi ko ntibyoroshye, sinzi ko bari bubyemere tu ndagira ngo tubagweho turebe tumenye ngo ni ibiki barimo, sinzi ko bari mutwemere bambaye ni sinzi radio bambaye bari kurega shitani gukina amafilima nango ateye inda shitani ngo ako shitani nge na ana seri iriho wenda ngo baturebe. Turagira ngo tubagwe gitumo twite tubafata. Ubwo no kuvuga ko uriya mukobwa atari we muteye. Njyewe nagiye kumva numva umuhano muri iki kibango. Kubatinze ku kigo. Tukingure tumenye ngo bari mu biki ngo bari boro barimo barategura. Yes Ibra. Salama meze bite se? Man, jene kwa Gadison urumva? Ndakeka ushobora kuba nzi niba tutarahuye ukuntu ariko nyine Ibra mbona ufite kamera. Man wewe. Man umva ariko urushye. Man nta birenge man umva Ibra man. Njye narabikubwiye kuva bwa mbere n'ubwa hano nta kamera nimwe yemerewe kwa Ibrahim tuzacisha make man, cisha make karumana. Wowe uramamagara umbwira ngo urankeneye hari ibyo dushaka kuganira none uzanye kamera man ikarume man. Nise umva se twumvishe ko hano harimo nyine wamaze kwansuye man. Ibrahim man ariko Ibrahim man ugiye umuntu w'umusaza wa ronto man. Niyo wongera gukomanga hano man ikarume man. Man ikarume man. Niyo wongera gukomanga hano man ikarume wallahi ndakumesa kandi ntitaye kureshya man ikarume bro. ariko siko nabikubwiye urchire man cameraman navuze nti ubwo hari abastari naza umuntu akareba iboro muri mo kuba inshuti zanjye zaje ko ni byiza man uri mu rugo ntago ari ngombwa we ngo bigire intambara nyine man bagusuye uzane kamera mwana ariko ariko abanyarwanda baba bakeneye kumenya abastari bari mu biki man reka nkubwire man ikarume ari byiza ibro shiri man ariko man nawe uriniga man reka sio ikarume man Ibra man nawe man Ibra man ndabizi nawe kuri umuntu w'umusaza sivyo nyine ibyo ndabizi ariko ntago bakagombye kubikora gutya ariko Ibra nawe akantu ko twusone sawa ariko reka nkubwire ibi bintu nakazagira ikintu kimugaragaza man yacu itarasohoka ntaribi man kandi chance turi inshuti rega tambuka sha Ibra ariko ntaribi man washitani ntabwo baramenya ngo turi hano sibyo ngo bataramenya ko turi hano turagira ngo tubanze turebe ngo ni ibiki sibyo se wese ububizi ibintu by'ubu ngubu man anga ntabwo kamera zemewe na buri kintu cyose nta kimwe man ikaru ko ari we mu buzima ugeze ahantu ariko nta zaba z'abantu bo ege nanjye no umusaza man ntaribi man reka turebe noneho reka turebe turi kumwe na Ibra atwemereye kwinjira ariko n'ubundi babajama bamusa man shitani yo what's up ariko bro man meze gute what's up iyo man ariko rero nta wasi nta satani man achewe bitwa ariko ya sawa cyane ndabona muri mwero tubona tudo cyane cocktail ukuntu babikwiye sanire none se ubundi bikuzanye n'iki mu buzima iki bikuzanye nyine navuze nti ya ndakeka n'ubundi ntago ari ubwa mbere duhuye cyangwa ntago ari ubwa mbere tuganiriye nubwo nje mbatongoye ukuntu mutari muzi ko ndi buzane n'umukameraman ariko ndavuze nti reka nze ndebe abasaza ndebe iboro barimo bari gutegura noneho tunamenyerega mani buriya umusitari
abanyarwanda baba bakeneye kumenya ngo abastari baba bari mu biki umunsi ku wundi bose bapanga iki ibintu nk'ibyo niyo mpamvu nifuje nkavuga nti twagira mana shitani ndabona nawe uri kumuneke ko wise uncapite man ariko nyine gusa ubundi nta nicyo bitwaye ariko still aricyo bita kumenyesha abantu ariko man nyine urumva akantu ko kubatungura n'iki ko navuze ndavuga nti umuntu yabatungura numva cyo bireke mwari muri aho ariko fresh ntari ndabona namwe umeze neza tu we hano ndabona umeze neza ntari twebwe ariko nawe bavuga twaguha nta kibazo wangu wowe niba umukobwa wamusabye imbabazi akanga kuzumva sibyo mureke mani abakobwa ni nka tagisi iragusiga ugatega indi reka rero kwiri guta umwanya wawe nimbona isheri wawe se reka kumbaza byinshi mwana wewe wageze hano utambwiye twaciringa ariko banjye twaciringa tukaganira ntari bakuzanira intebe wicare ntari bakabiteho tuganire niba nta basi bacu ntushaka umuneke ndetse nawe kakubera bro ntago nabanga man nawe kakubera arabaci cyakoze cyo muba mumeze neza mani cameraman ura zino nzoga tuye man cyakoze mani muba mwifunze man relax mani kubura cyangwa fresh cyakoze cyo bari banyishyiramo n'imiyaga cyakoze cyo none abatipe bamwe barakandagira senkani wala ari wari biturize to cyakoze mani mwamwifunze siporo iyo purasagiye gukingura ari undi muco ugiye kuza se dufite gahunda turi ekipe ari birebire turi gutegura muraza kubyumva kuva no mu karitasi agiye kubishyira hanze guys tutababeshye twe dufite ibintu byinshi dushaka gutegura kandi biri bivuze ngo nimwe turakubitegurira ye gusa mutuze vuba hadufite ikintu cy'ismani niba kizazamuka kikapostinga kiyo gutyo umve ariko umuntu wandawe yambwiye ngo mwe murategura igisasu you know reka tuvuge gusa man mufite n'aba sister wa wala cyagore wala cyakoze cyo mani mwamwifunze fo sister precious ngiye nitwa Gadson umunyamakuru Thank you. Jojo cyakoze cyakoze mwamwifunze cyakoze yes bro ni relax man twe dufite nyine byinshi cyane ari byo muza kumva sister we yinywera amata ntumubona uko asase ntubibona cyakoze ureba asa nka shitani wahaza shitani iyo mugeze ku mata kuko atazi ibyo amata ibyo ari byo araceceka ugejeje kumva ko ateramo ijambo biranga shitani ntabwo ujya unywa amata man ese hano wari uzi uko haba mwiki sometimes man agiye bamwe shita aya ni amata y'iki cyamfite amasiko yikoroje muri uretse shita ni amata y'iki man mvuze ko ari inyange ntabwo inyange ntabwo atigira bwana ubujama aho kugira ngo adusubize wavuze ko yenda kubona amata y'iki ngo uvuze ko amata y'inka bro ariko bitewe n'uburyo ufashemo unyeretse kugira ngo nsoma uretse yemwe mw'abanyarwanda aya ni amata y'inka cyangwa amata y'inyange cyane ntari gutubesha yose ntaguciye mu jambo inyange barayikama uretse se ni amata y'uruganda rw'inyange ni uruganda rw'inyange umva uruganda rw'inyange akaba amata y'inka ako kantu no kutagisobanura mwese ndabibona ko mutigeze mworora mushatse mwaba bintu uzana twamamarije inyange uzanye amata hano ukahereza umukobwa bivuze ko ariko gusa amata y'inka n'inyange yaravanze byose inyange ariko ni remix inyange cyangwa ariko nanone ni cocktail man y'inka n'inyange hari inyange n'inka ni cocktail ntacyo bitwaye man ariko nyine
ariko bari byiza cyane mbanje kubashimira cyakoze ko munyakiriye mana turakwakira kugira ngo tubane nyine nubwo ntari muri projet yanyu y'ibyo yagahunda murimo ariko kuba mwemeye ko nyimenya nabwo ndabashimiye byatari welcome bro ariko ndumva wenda abanyarwanda ntago twavuga ko mwese barabazi muri abakinnyi b'amafilimi muri abasitari ariko ni byiza ko haba harimo n'abantu badakunda gukurikirana na filime ariko n'ubundi baza amasore ariko batazi amazina muri bande se gutya na gutya sibyo njye ndumva kubera ko mwemeye ko n'ubundi mfata iki kiganiro sibyo yibu ndumva gutangira nko Ibura umukinnyi wa filime n'abantu bamaze kumumenya cyane ariko ndumva ntagaragira izina riremereye birenze ariko abantu bamaze kumumenya muri filime ariko ntabwo bazi ngo ni Ibura ni muntu cyakinate sakini ndumva kwivuga kwintroduce to ntabwo njyana mweze genda bazi ariko abanyarwanda ntabwo abari kubakurikira wenda bose ntibabazi kwivuga nyine tu ariko n'ubundi umugabo no wivuga bitangiye kumva ushaka kumvuga nabi bikaza kumbaza ntabavuga nabi wa mugani bato Okay. Kwenda reka duhere kuri Ibura tu. Okay, murakoze nitwa Ibrahim. Nkaba ndi umukinnyi wa filime. Role yose wampereza nayikina nta kibazo kabisa. Ariko Ibura hari ikintu njya numva namwe witwa Ibrahim role yose baguhereza nk'umwakiteri wa acting. Sibyo? Ariko hari ikintu njya nibaza. Wenda tuvuge umudirector apanze script yiwe ijemo ibintu by'ama logics cyangwa se ibintu bisaba kugaragaza isoni nkeya kugira ngo urimo urabyumva wenda by'ukuri romance by'amano wenda n'umukobwa sibyo ikintu nk'icyo iyo role yo baguhaye bayigupanzeho byumva ute wari wakina isorore narazikinnye usibye ko atari bya bindi bya cyane umuco wo mu Rwanda dufite aho tugarukira naho tugeza atari ngombwa ngo bibe bya too much birenze ariko behind the scene nta birenze ni bisanzwe banagarutse muri Ibrahim ngewe nubwo utamaye ijambo ariko rikavuga undi wowe koze twaze tworoshye support akubwiye ko rose bamuhaye akina nimero rose bamuhaye akina bivuze ngo ahubwo ufite amatsiko kuzana upfa kuba biri muri script nta karore koroshye basi byibuze ubwira bwa kina arakapete umuntu w'icyana nk'iki arakapete biramutse byanditse muri script ubwanwa bakabukuraho bakantera icyo bita ku munwa makeup ingoyi nkazicuma nawe ubwayo wankunda wazana Matre hari uburyo umwanditsi yandika filime ye bitewe n'icyo ashaka wenda kwigisha wenda abanyarwanda cyangwa se abandi ndakeka sinzi niba nabonye filime y'umugabo bita Gugaga Ngenzi ni Gugaga ni filime y'Inyamerika iri mu gipeti cy'icyana nkagiheka uramujama ni umukinnyi w'amafilime sibyo ntabwo ariko yavutse sore muri bigango pe bumva ni n'umuhanzi kwitekereza ngo mbe filime nagibo n'umuhanzi bumva ni umukire tu yabaye filime nagibo filime yaje yitwa nyine avuga ngo ni Gugaga ni filime y'umugabo akinya n'umwana muri filime ariko filime ntabwo ari kubayizi mba marebonye murayizi bita Gugaga murayizi icyo ushaka gusobanura yego rasa dusobanurira imyandikire ya script byibuze ngo wenda ngo Ibura mwese aritete ni ibintu byoroshye cyane no kumubwira ati Ibura kinira umwana ni green screen yabatazi green screen abiroroshye kureba icyoroshye nabishobora urumva nibikomeye yabishobora bindi bikomeye cyoroshye umukinnyi rero byose nabishobora nta seni reka wenda cyabura yose arabikora reka wenda tugaruke kuri uyu sister wenda banza wibwira abadukurikiye sibyo amazina so n'abari ukunda gukina cyane kuva watangira gukina filime cyangwa wenda nkaba mubeshyeye ari uko bagutumiye wenda hano wowe utari umukinnyi wa filime
Abakozi nitwa Josiane waharakeye ariko ahangaha bakunda kwita Joe. Yeah. Joe White. Wallahi. Joe White. Joe White. Joe White. Joe only. Itwa John Lee. Rusange ni umuhinzi. Itwa John Lee. No muhinzi. None se yakubwiye. Ari kintu John sisi sakuye ntabwo ahinga abandi. No muhinzi wo mutwe. Itwa John. Araje bikubwiye wowe ni ikibazima mpamvu ari kutubwira. Ntabwo bari gutuma nibuka. Ubanza abanzi kurusha uko niyizi. Ariko bashaka kuvuze ngo ndi mukuri. Ubanza muzi kutwo yize. Wababaza. Reka tureke yivuge nawe ni mukuru wenda. Ivuge ngo ndisekura amatama rwasa umutare nyiri bivuga. Ari kwivuga. Nitwa Josiane. Cyangwa se Joe. Ndi umukinnyi wa filime ariko ntabwo mbimazemo iminsi ntabwo mbimenyereye ngewe. Gusa kuri icyo kijyanye n'amarore nta role yose wampereza ahubwo aba directors akaba aribo bamenyera nyine yinkwiriye gusa ngewe numva ntacyo ntakora. Sure. Yeah. Role yari yose. Ariya iriya notice utavuga. Director uri kuraba bino bintu muri musabwa kuri ujyama n'umuntu biriseye. Nugu pretending ntago ari ibintu biri seriye. Bitabaye pretending. Oya, filime none sizingi biri seriye. Oya. Ariko tujya tubona abazungu ukabona abakinnyi biranabaye koko. Ariko hari mu bazungu ntabwo bajya gufata ibyo mu bazungu ubizane mu Rwanda. Si cyaba ari cyo gituma wenda filime z'abanyafrika zitaboosting. Oya ntabwo ari yo mpamvu. Kuko ibyo bintu uko mbibona ntekereza nk'abo bakombaniza ibintu bibiri bitandukanye. Actually nk'uko tubizi kuvuga ngo ugiye kuryamana n'umuntu utari umugabo wawe cyangwa se umugabo wawe cyangwa se boyfriend wawe cyangwa se mwabipanze ubwo nyine aba ari akazi. Aba ari akazi ubu ugiye gukora niba uri umukobwa ugiye gukora nk'uburaya yuri cyangwa se ukaba ugiye gukina izo filime n'ubundi z'urukozasoni ariyo navuga ko nyine aricyo kiba cyabajyanye n'izo mwagiye gukina. Ubwo nyine niba ukinnye filime zisanzwe ugashyiramo n'izo ngizo uba wakombaninze ibintu bibiri bitandukanye. Aha rero ndakeka tutaragera kuri iyo debe. Okay, reka mbite mwibariza ikibazo. Buretse mani byo duhuye mu mwuga sibyo ariko duhuye mu mwuga mani bijya gupfobya umwuga wacu suko utaragera kuri level y'abazungu sibyo ariko nanone nutumva ko ufite ishyaka ryo kugira ngo wubake etage kuzamura mu kaguru ntabwo ndivuga ko none ku rundi ruhande uretse nanyisabe n'aba director kandi mbikira bino bintu avuze ko buri bintu byose yakira baberekana akasinzi zakanya nonge nawe tumeze neza icyo bitwaye Okay, Joe, ngo narigiye kubaza ikibazo sibyo urambwira uti wenda bapanze tariki iyi ni pretension ni filime sibyo bibaye bi pretend sibyo suppose sibyo none ndibaje wenda tuvuge wenda nk'abazungu baje nko mu Rwanda wenda nka Hollywood n'urugero umudirector wo muri Hollywood arimo aragenda ashaka abakinnyi agakasting wenda tuvuge ageze mu Rwanda wenda iyo casting wayitabiriye sibyo bakagukastinga ku buryo uzajya gukinira muri Hollywood sibyo ariko ugasanga bagupangiye role wenda uzakina uri agakobwa ko ku muhanda kicuruza sibyo noneho ugurwa n'abakiri cyangwa se ugurwa ukajya gukorera ubwo buryo nyine gukina izo role sibyo aricyo kintu kandi urabizi barabyerekana bo barabyina tu sibyo wagifata mute kandi wenda wageze amahirwe yo kujya gukina muri Hollywood. Rero reka nkubwire nimba dushobora gukina ko umuntu ari kwica undi ntitumwice sibyo tukaba dushobora gukina ko iyi nzu wayiguze kandi utayiguze ntabwo niyumvisha uburyo kibiriya nyine erega biriya bintu bifite effect ku muntu bishobora kutakugiraho effect wenda mu buryo buri physical ushobora kuba nyine ubikora wiprotectinze sibyo ariko uburyo buri mental birahaminga bifite effect sibyo ntabyo nakora mbega nicyo gisubizo bivuze ko nubwo dukunda gukina filime ariko hari izindi values cyangwa se indangagaciro tugira mu buzima busanzwe
ntabwo rero filime kuba ihari urayikunda sibyo ariko ntabwo ikwiye gukuraho indangagaciro zawe nk'umuntu cyangwa se ibikuranga nk'umunyarwanda sibyo sasa rero isi ya sinema itandukanye n'iy'abandi bantu babamo mu buzima busanzwe. Isi ya sinema iri ku rundi rwego kuko iyo uri umukinnyi wa filime cyangwa se uri umuntu wo muri sinema mbese uba umeze nk'inyenyeri imurikiye rubanda, umustar ari nacyo bivuze. ni ukuvuga rero bitewe n'ubutumwa uri butambutse muri icyo gikorwa ugiye gukora hari nkanjye gikora kabisa. Ya reka twitambukire reka twikomereze tureke Joe na Ibra ariko shitani ni umuntu ugira umutwe bya hatari urayagumya bitekereza ariko naroro shita ako kantu uramutse ukastinzwe muri Hollywood sibyo umujama umuji kandi uriyaminiye sibyo bakagukastinga kuri iyo role iyo kuba uri wa mujama uzaryamana n'abasiste ukuntu wenda tuvuge wenda nuko bashuka wenda ngo ugire ibindi bintu bajyanamo ariko cyangwa ushaka ko bakoze ibindi bintu ariko bizaba ngombwa n'ubundi ko mubanza kuryama. Iyo boro wayikina cyangwa wakoze bitewe njyewe n'icyo nifuza kugeraho n'icyo nifuza zamani bitewe n'uko ushaka kubikora. ega burya umuntu avugisha burya uzareba iyo umuntu avuze ikintu nuko kiba kimurimo. nawe kigiye kuba iyo umuntu avuze ngo uburaya nuko asanga bari indaya. Urakoze cyane sibyo? reka nkwereke ntabwo ari ijambo ni igipfuko ijambo please. Okay reka shitana soze namwe umurajyana icyo warumbajije kanje gusubize. Njye ntabwo ndi umwiga muri sinema sibyo? Ndi moment actor n'umukinnyi wa filime uzi ibyo agomba gukora. Iyo role njye nyibonye uretse niyo uvuze no kwambara ubusa buri muri filime fako ndikora amafaranga bronge ngusinkubeshye fako ngize kwifungwa amafaranga njye hari ifunguro rihari kumva shitani ugiye kuva hano ujya mu mujyi wambaye ubusa imbere ya kamera. Ibyo byo ni biri toto sari imbere yanjye kuko njye ndi umukinnyi wa filime ntago njye mwiga muri sinema. Wenda umukobwa sister avuze ngo ariko nawe yavuze ko atamaze igihe muri sinema. Okay yani ngo bitewe n'umuco ni bangaho wabonye hano mu Rwanda sibyo barenze ku muco batakaza umuco. Mubwire filime nyinshi areba uzabe filime bitazaga gashugi filime gashugi yo n'urundi gashugi baranasomana noneho ntago turi hanze y'u Rwanda. Mu Rwanda none ndane barasomana byanya byo mu buriri bakabikora pe yeruye byanyabyo injyana kandi ugasanga irore bakinnye nta iri mukure ngo imurenze u Rwanda. ntago babikora muri gashugi barabikora byanyabyo. Reka nkwereke uzanareba kenshi mu Rwanda hano yego nabatangiye gusirimukaho gakeya gukora filime kumva bagatangisha ibyo byo gusomana romantique negeze kubona filime itagashoka gashoka yabonye nani nkinamo gashoka na vi nkinamo ndacyagana episode ya 10 niramwe gashoka ndayibona abantu baharize umukobwa rero kuba ko ari kumwe n'undi mutipe mu ishyamba rije kurya kana kumva ni ukuri kw'Imana si mubeshyi. Umukobwa wafata n'igice cyose azamuramo ikareso y'umweru derera yizamura gutya bien urumva niba bakerekana ko ari batinga bakwerekana ko barimo bakora sex mbivuge gutyo mu buryo barimo barakora sex ariko ntibagaragaza uko nyine bari kubikora fresh ariko yantako kwa kuno umuntu ataka nyine wa mukobwa ari kumva feeling yuko nyine gukora sex ukabona nyumutse ari ngo urumva usanga ikipe bari mu Rwanda reka njye ngize ukuri hano mu Rwanda turacyari hasi muri sinema ntabwo nabica inyuma. Ubu kuba nimba wumvishe ko hari umukinnyi wabwira ati ngo rero yinge gikore avuga ati wazambona se
ntabwo uri ubanza kureba iby'inyuma sibyo ntabwo uri umukinnyi wa filime sinkubeshye umukinnyi ukina magati ngo aka kandi tubaguyeho sibyo acting kino nushaka ubikore muri casting sibyo ejo sinzi nimba Ibra hari casting yabaye hano mu Rwanda y'abanyakenya abakinnyi ba filime bagiyeyo ariko iyo casting iza iri mu Cyongereza pe cyane n'igikomeye ariko umuntu wese barega script yarasomaga ati avuga ati ntabwo najyayo ati ibintu usoma ukaruha ati ntabwo najyayo bumva internet navuga ati nk'ubu ngubu yego n'abanyamahanga ariko iyo baza gushira mu Kinyarwanda bavuga ati casting iri mu Cyongereza ariko nushoboye gukora Ikinyarwanda aza koresha Ikinyarwanda bari kubona abakinnyi benshi ariko mbwe abantu bari bahari mana bo mu ngabwa badasanzwe banakina filime bize bo mu ngabo usanga umwana avuga Icyongereza ukajya ngo yamize umuzungu umwongereza ariko nta nere baraguca ngo wese wavuze iki mvuga iki ndakiki reka nkwereke rero baravuga ngo amahirwe nabonye nuko haje umugore ati uramutipe ni shitani uriye imbere ya kamera uramuriga n'umurozi yita kwikina ariko karibu atazava byose none y'umufana wozagiye barambye ati none icyo Cyongereza kireke ukora iki kora muri mubumba ushoboye naratiza aravuga ati cyakora kandi niyo ayo mahirwe wenyine abandi bari watinze icyo ubundi natinze ndi umwicanyi wica iki wabyumvishe gute bo barashimuriraga bo barambwira ati ngo jya hariya acting bagasoma akazi bakora byinshi naratinze pe ariko se niba natinze nzagenda simbizi ndashaka kubaza Ibra cyangwa se Shitani muvuze nyine ko nta nyine umukinnyi wa nyawo cyangwa se umwateri nyine wujuje ibyangombwa bagomba kuba apureyinga role zose kabisa none siko uri kunywa igikika gute cousins kuri kuyinywa nkanywa amata akanywa amazi ubwo nyine ngiye ukuntu mbyumva sibyo uko urumva reka tumusubiza reka aho ngaho waretse agasoza tukamusubiriza reka tumusubize reka soza ukiri aho ngaho sibyo uri baravuga ngo hari umukobwa yagize kuvuga mu Rwanda iyo iteye ibuye mu bibwana ikibweje n'icyubuhamisha urumva bivuze ngo nigena avango buriya ngo nuburaya bwiwe ubwo nicyo waruhamije niba mvuye se kuzura bango yamagaze kare karama nyine ngo nabimuhamije nawe urabizi kari ubwe nyine buriya nayo rero okay nta kibazo rero soza rero tugusubize arabizi niba uyu munsi ngiye nshobora kugira icyo nkuramo nkavuga nti iki ngiki ntabwo nzagikina kubera impamvu zanjye bwite ntabwo bivuze ko hari umukinnyi nyine ntabwo bivuze ko hariho kasenga ngo nkuremo ntabwo iyo ngiyo ntabwo ariyo karagita yonyine muba muri bukine donc niba wowe hari ibyo ubona ntashoboye hari undi ubishoboye nose ubundi role zose wazishobora icyarimwe ubundi se uzishoboye abandi wabasigira iki abandi wakina wenda barahari bonye bakimbo umuntu reka nkwereke hari icyo bita kuba moment actor iri moment actor yose mu birori yose yakina sibyo rero moment actor iyo uri nuza ntabwo moment wenyine gusa ndabura umukinnyi wese ni umuntu wese ubasha gukina role ariyo yose rero nimba uwo uri moment actor ku giti cyawe urutonde na kuri kitwa role yose wakina kandi wayikira neza kuri level yawe uko ushaka na director abwa atero no sura mutu kandi ukabasha kuyikina muri perfect kuko byibuze n'abaviews baza kuvuga ati byibuze n'amuja murabizi rero ikintu utaracyumvamo neza ijana kwijana ngo kijye mu kirimo yabigoye kugira ngo wumve ko nazo zose ugomba kuzikina ari bwo buri uramusibya kugira ko ari mushyashya muri sinema bivuze ngo nimba ari mushyashya muri sinema ntago ari ibohora ariko burava wahangana amara kumenya umwite reka tuganire ese nk'ubu turimo turibaza sinema nyarwanda aka kanya tuvuga igeze he
sinema nyarwanda aka kanya igeze sinema igeze nyarwanda kuri rwego yego sinema nyarwanda igeze ku rwego ruri hejuru cyangwa iracyarimo hagati oya sinema nyarwanda nta nigeze naho twatangiriye ngeze harashimishije ariko ntituragera kuri rwa rwego twifuza niyo mpamvu iri kugenda irushaho no gutera imbere ikindi kibazo aho ndacyakomeza ese kuki usanga umukinnyi nyarwanda wa filime sibyo ashitani nawe ndi umukinnyi sinikure umukinnyi nka shitani umukinnyi nakoze ibintu bikomeye mu Rwanda baranzi nakoze ibintu nitwa shitani ahantu hose wamira amafi mu inyanja mbese urayazamuka shitani namuzi baravuga umugabo turamuzi yakoze ibitangaza ntabwo ndi Yesu sinigena na Yesu Kristo ariko hari ibyo nakoze ujya kumwegera ntabwo ujya kumwegera ntabwo ujya kugera na Yesu Kristo ariko hari ibyo nerekanye nk'umukinnyi mu Matre aka kanya nka icyo ushaka kuvuga kuki usanga umukinnyi wakinnye filime uzwi tuvuga urugero nka shitani kanite ngo urugero mu Rwanda sibyo nka shitani mu Rwanda baranzi Nigeria baranzi sibyo ibihugu byo hanze Malawi baranzi Mozambique baranzi Amerika iranzi sibyo ubu muri Amerika uravuga ati shitani bakaba bavuze ko ari shitani ukina filime nyarwanda sibyo abadiaspora bo babahanzi bo n'inshuti zacu kuko baradukurikirana cyane tuje hano i Burundi tukaza mu bindi bihugu bya Afrika hano twegeranye baratuzi aya byonyine n'izina ryawe byonyine rirahagije ugasanga wa mukinnyi ufite izina sibyo aka kanya tuvugana arimo yari n'amaguru mu muhanda ibyo ngibyo biri gutukana ibyo ngibyo biri urundi ruhande uretse gato namutangiye neza abanyarwanda bose yakibaza yabajije ngo ese kuki filime nyarwanda ipfa ese ipfira hehe ese kuki bayita théâtre ese ibyo bibazo byose bizamo hawe nk'umukinnyi wa filime cyangwa bose ni iki kuki batabasha gusoza ibibazo kugira ngo byere guhindura aricyo kintu tugiye kureba hano kugira ngo mudufashe nk'abantu ariko ibyo byose ngira ngo ni ukubera wenda hari bihura n'aba director bameze nk'aba shitani none se nta filime zagiye zihembwa perezida yagiye hanze kuzana ibikombe ntabwo yarotwa n'umuntu wa shitani ngo filime nyarwanda yahembwe yakiriwe mu Rwanda ndakubaza none se abayikinnye nawe yakiriwe mu Rwanda abayikinnye nabaki urikumva ni ishyamba nyine ariko ni ishyamba rya Uganda hari abakiniye nyiri filime uramuzi yitwa nde uramuzi se bo uramuzi muri izina ryiwe ariko bamuvuze ko bamwita Tony nimba ari we Tony ubwo nibwo niwe yavuze yagiye gusaba location ndumva yasabye location mu Rwanda banga kuyimuha kitamva n'ikindi kibazo yasabye inyungu nk'ubu aka kanya imbogamizi dufite twe abakinnyi cyangwa se abadirector kenshi ntabwo tubona location kuko location mu Rwanda ntabwo tuzibona nk'ubu aka kanya naje amarokasiyo ari muri iki gihugu ushobora kuzana gusaba inonzi ntabwo inzu yanjye ngo ukiniremo nta mazu n'amataje menshi banakiniyemo se icyo ntabwo ari cyo kibazo kuko n'amaparitoma arahari umva wowe reka nkwereke ikintu gihari ari kubura uri kumva hari kubura mu mutwe hagomba gukombekaho abaturage ikindi cya kabiri kibura hari icyo bita kubura wowe ubwawe ku giti cyawe nimba ushoboye drama icara ukine drama nimba ushoboye action icara ukine action nimba uri wa muntu ushoboye gukina zose zikine wera kuvuga ngo nimba ukeneye bimwe by'ibikomedi byo kugenda ugira gutya ugiye kuvanga ibintu kora icyo ushoboye kandi ugihe umwanya wo kunakiza amajagari were kujaga aricyo bita kujagarara kuba location zitaboneka jewe leta cyangwa ntabwo njya kuninga cyane ashobora kuba ikibazo afite ari icya location uzegera abandi bantu bagufasha aricyo bita invibra nicyo bakubwira ngo yewe wowe n'u Rwanda dufatanye twazamura sinema nyarwanda bivuze ngo hari icyo bita kwigira no kumva ko wibashije no kumvisha ko wibashije kumva ko wifite man bizarangana kugira ngo ibintu byawe bishyire ku ruhande ukore neza reka tuganire nyazaburuza gukora ku kibazo ahubwo turi kugira ngo turebe sinema nyarwanda sibikaye twebwe dushobora niba warubatse izina muri sinema ni ubuhe buryo twakomeza ngo ya sinema nyarwanda tuyizamure ni ubuhe buryo twakora ngizamuke cyane kuko nyine ni kwa gushyira hamwe umaze igihe kingana iki muri sinema hari ikintu kumva ari ikintu twebwe twibwira ko dushobora ntago abyibuka igihe amaze aho ugasanga ntago ahubwo twebwe turi kugishyira Ibra n'umukinnyi uri umukinnyi wa finale na filime ese
imbogamizi nawe uri umukinnyi wa filime mu actrice kumva ugasanga wenda tukavuga ati se ikibazo nababaje ati niki twakora kugira ngo sinema nyarwanda iyo rundi rwego ni twebwe tugomba kugira ni twebwe tugomba kugira ngo twebwe Rwanda izamuke ni twebwe bakene kumva ndetse n'abandi bari kuvuka sibyo ubu ngo aka kanya Nigeria Kenya Tanzania bari kuri rukomeye bwa sinema sibyo okay noneho shitani rero kugeza iyi saha ubaye perezida wa federasiyo ya sinema mu Rwanda wakora iki wakora cyahindura kugira ngo byibuze no umva nicyo nanjye nibaza shitani kugira ngo byibuze nka Netflix yabasha kugura amafilme menshi cyane yagura ama Nigeria yagura abanyakenya yagura make ariko nta na rimwe Netflix yari yagura movie yo mu Rwanda nimba mbeshye mu ntene none nawe n'icyo wakora kugira ngo byibuze wakora kugira sinema nyarwanda igihugu cy'u Rwanda impamvu usanga niba ari ikibazo kirimo mwana idarapo rya sinema mu Rwanda rikeneye kuzamuka impamvu usanga akenshi wenda aya makampani adashobora gufata filime nyarwanda nuko twebwe isoko ryacu sibyo riri kuri YouTube channel sibyo mwana YouTube international bro iri kuri YouTube channel bro urebe abantu bose bakora sinema nyarwanda biri kuri YouTube channel barwanda bose bagira gute bagira kutuvuga ngo nyambone kugira ngo babone amafaranga ariko no wicara ibura no wicara ukavuga ati njyewe ndi umwanditsi ndi director ndi umukameraman ndi buri kimwe cyose ngiye gukora filime yanjye iyi filime ngiye gukora ngiye kwikora nitonze ku buryo amakampani akomeye azayikora siko meze azayikora ariko ubwo bushobozi ntabwo ugiye gupfobya YouTube se ubushobozi bwo kugira gute bwo kwitegura bitonze bwo gutegura filime aka kanya reka nkwereke sibyo aka kanya ndakeka mwabonye leta hari igihe idashyira muri federasiyo ya Rwanda amwe amafaranga iteza imbere icyo kigega amafaranga nimba ajyamo koko none se leta ugiye kuvuga ko ari kwibeshya irabeshya simbizi nimba iyashyiramo hari amakamera n'ibihari byose byo gukora kamera amakamera arahari zirahari amafaranga arahari niba leta ifata amafaranga miliyoni 40 magana angahe ikazishyira mu kigega cya sinema gishinzwe ibyerekeranye n'ibyo ngibyo bya sinema noze ko nta filime mu Rwanda man mvuga tuna ngo iyi filime yakiriwe mu Rwanda kumva yabaye ya mbere kumva muri Afrika yabaye ya mbere he mu bihugu byo hanze sibyo nyina nkawe uri perezida wako ibaze ariko urumva ibaze kuba ari n'umukinnyi wa filime akaba ari ifite kino kibazo oya ikibazo bivuze ngo nimba umukinnyi wa filime ikibazo ngo nimba na bya bihugu watubwiye bivuze ngo nimba umukinnyi wa filime akaba afite kino kibazo atabasha kugikosora oya njyewe ikibazo kino kibazo kive mu nzu abanyarwanda bazabana ikibazo njyewe nk'umukinnyi wa filime ni cyo ukora na director mukorana njyewe nzatanga ibyo mfite wako njye n'umukinnyi ntabwo ndi umushoramari nzatanga ibyo nungenera nzaguha ibyo mfite ahubwo wowe inshingano zawe zo gufata byo naguhaye kugira ngo bizamure n'ubu usigaye iki urabizi sibyo ibintu shitani avuze ku bijyanye n'intuze na nyine ngo kubera iki sinema nyarwanda zitazamuka ngo zigere ku rwego rumwe ziriho uko mbyumva twe tuba dushaka inyungu y'ako kanya niba dukoze ikintu ejo bundi tube twabonye amafaranga mu gihe abandi bashobora gufata agateganya akaba yexpectinga inyungu nka nyuma y'imyaka icyo kintu biri kumvaza cyane kubona mu karitasi uyu mu karitasi mubona njyewe icyo uvuze uretse njye nababwira twaratugitanye twaje ari n'amaguru tukajyayo tugiye muri casting niho naduhamagare ndabizi kugira izina naravunitse yakoze ku buntu uri kumva yihiringa ku buntu kugira ngo arereme izina bita shitani areme icyarike areme cya kintu mu Rwanda bashobora kuvuga ati uyu ni umudebande ukomeye yaratigise yagiye n'amaguru yarakoze yarihiriye kandi yakorewe ntabwo rero bivuga ngo kugira ngo ibintu byerekeye ngo nuko ngo dushaka ngo inyungu ari ibyo ngibyo ari icyo bita igitambo ndi kuvuga abantu bashobora nyine biro byumva nanjye ntabwo reka umukire mu Rwanda sibyo ushobora kumuhereza projet ya filime ukavuga ati ngo njyewe mfite projet ya filime iteye gutya na gutya sibyo ukavuga ati ikeneye angahe ukavuga ati projet yanjye wenda ikeneye miliyoni 20 sibyo
ngombwira hano umukire mu Rwanda avuga ati nge mfashe miliyoni 20 cyangwa 50 nganda yaguhaye genda ukore projet ya film barahara no buretse gato no koko nawe ubwe ntagara muri film mukomveka isoko rya film mu Rwanda urumva none se nimba uyu ngo ari umukinyi akabemba ko film ikomveka abo bantu itaraboneka we n'icyo akora nk'umukinyi kugira ngo byize cyangwa cyo kwakomveka iboneke nanone kuri urumva nje nakubwa ati ikibazo nje nagusobanuriye kiri muri producer directing n'ibiki no guhuza kwiye muhuje mako gikorwa kizima ikintu cya mbere umva washitani sibyo ikintu cya mbere nuko mwumva ko mwebwe mugomba kwikorera ibyanyu ku giti cyanyu kumva ko ugomba kugenda mushize hamwe ibintu byose biragenda nta gitashyize hamwe ngo washyize hamwe nani muri Matre nzovu urayizi Matre nzovu ndayizi urayizi abapampa urayizi ndayizi Bruce urayizi ndayizi n'izindi nyinshi baje dukinamo ese kamubazi ntara abakiri bo muri Amerika bayiranzi bose baje batanga amafaranga kugira ngo barebe ko sinema nyarwanda azamuka sibyo ariko byagera hagati bigapfa byishwe n'iki se ya amafaranga yagarukiye mu nzira cyangwa ntihageze ikintu gituma byose bipfa sibyo niba abantu bashaka inyungu zabo giti cyabo ari cyo bita umbashita sibyo bashaka inyungu giti cyabo nibarebe icyo twifuza twe kugeraho uranyumva ubu ngubu sinema nyarwanda iri hano mu Rwanda cyangwa filime ziri guca ibintu mu Rwanda hano ni filime ziri drama sibyo gashoka gashoka se none se si gashoka ni action kumva gashoka ni action is drama nkubwira ni izanga za pasava kumva zinkare izingizi zimpanga series kumva impanga series indoto kumva n'izindi nyinshi nese za filime si nziza ni nziza kumva nizo ziri ku isoko nta bindi kutubwira ngo ubushobozi noneho bari gukoresha iki impamvu ziri gukora rero nimba bari abakowe bose barabonetse filime tukigiye filime hano mu Rwanda sibyo man tukeneye filime iri y'umwimerere sibyo filime y'umwimerere filime uvuga ati kweli umwimerere sibyo umwimerere ni iki wenda urugero none se ibyo dukora ntago ari umwimerere ntago turajya kuri ubwo nari artificiel n'ubwacu nandi umukino ubwo naturere ntayo ntago turajya kuri level yo gukora ikintu nyine kiboneye kubyo ushobora ati ngo ini filime ndi wayikoze filime sivyo arase ni muri mu bintu by'amamufuka ubona ko turagera kuri level gukora ikintu kinogeye abantu kigali nta mafaranga dufite ntoya nta mafaranga turabona wakoze gito kingane umuzungu uretse bita story ntoya ikiye reka ngurugero kandi ukora abantu bakayikunda unaje na filime zo hanze za reba Avatar kamwe kurugerwa Avatar ni filime ifata imyaka man nago bivuze ngo kuba nago bivuze ngo ndakina ngo Avatar nago uzareko ora story ntoya yajyanye ubushobozi bwawe utari henze icyo ushaka kuvuga ngo kubera iki ushaka gusimbuka escalier yawe ukagera ku ya gatanu niyo nago wambwiye ngo watunze igare ugiye kuhita utunga imodoka waragenda utunga moto gake ukagenda uzamuka ngira ukuntu uzicara fata projet ihwana n'ubushobozi bwawe ufata abantu bamwe bemereye gusurvivinga bake muhuza imbaraga kandi muzakora nimukora projet nzima ifite ariko ubundi sinema nyarwanda itangwa kandi tumva sinema nyarwanda yatangiye ryari hari abana sinema nyarwanda naje njya muri sinema natangiye 2013 sibyo none se byibuze urebye ahantu igeze urabona hagayitse hameze yego sinavuze ngo haragayitse ahubwo navuga ati ibyo aho twavuye na muri sinema naho tugeze ni byiza sibyo ahubwo dukeneye kongera umuvuduko sibyo urejeho dufite kugira ngo dukore kugira ngo sinema nyarwanda bwacu igere kure mu bindi bihugu sibyo sibomeze okay anyway murakoze mugaragaje ishusho ya filime nyarwanda ndetse nagaruka baca mu ijambo nanjye ndagira ngo wenda ngira icyo mvuga cyangwa se ngira akantu mbibariza nyine ngiye nifite amatsiko ibintu bya filime ngiye ntabwo mbizi cyane ariko nanjye nababaza wenda ngize n'agatekerezo Shitani arimo aravuga ati mu Rwanda dukeneye ibintu biri big natwe dukeneye ibintu bimeze gutya dukeneye ibintu bimeze gutya apana gukomeza gukora utu tuntu tutafata n'isoko nkuko tonto yamubwiye ati kuki mu Rwanda dukina amafilime ariko nta nimwe iragera kuri Netflix ariko nkahita nibaza wa mugani nshigiye ko ku gitekerezo cya Shitani ahise nibaza nti mu Rwanda se turabakene cyane ku buryo niba kuko izo filimi ari izikenera amafaranga kujya ziboostinge zinakundwe zikorwe neza niba ari ibintu bikenera amafaranga mu Rwanda ni urukundo rukeya dufitiye sinema cyangwa abashoramari n'abantu bafite amafaranga bakunze sinema
bashobora kuyashora nyemera guce mu cyangwa bayishoyemo wenda arashyize uretse gato nyemera guce mu ijambo aho ngaho nagutomye agaciro ka sinema mamenye neza ko ntashidikanya ko nagutomye agaciro ka sinema abantu muri filime mukaba munazikunze ntabwo nyindi kumvikana kwemera na shitani ntabwo turi kwemera nawe ati kubera iki abantu muri filime munazikunze mamenye neza nashidikanya ko muri bano bantu bose bigeze kubonaho filime nimba mbeshye baneruye nta muvi mwabonye ufite lokasime paka irinze irangira yabaye z'inyarwanda rero urumviye muvi oya buretse zirahari nyinshi nazikubwira zirahari nyinshi zirahari kuri abo bazungu abo ngabo turi kwemera natwe ngo dufate story ituje iri ahantu hamwe igira ite kuvuga ati hari icyo bita ikintu cya mbere ni ukudategura neza ibintu byabo none nine kudategura kubera ko turi kwirika kuri abazungu ubuze ngo rero reka ngo mushiki wacu ari nyonesha ashaka gutanga hano Shitani we aricara urumva umva nkubwire musa no kuvuga ngo shitani agomba gutanga no kuvuga ngo agiye gutanga kiriya kibazo cyangwa n'igiti no kuvuga ngo shitani we aricara urukumva no kuvuga ngo shitani aricara akarota amanuka muri mu ndege ari kurasa yarangiza urumva ugaca gakina man ugaca gakina wabuzora ko bagiye amara bapanga se reka gato Joe ubwanje yo nicaye mu rugo ngewe urotse muri Amerika mwese mwateraniye shitani Joe ubwanje nicaye mu rugo wicaye mu rugo ndi umukinnyi wa ahita atekereza akahita witega gukora nifuza kugira ngo umenye Rwanda ku rundi rwego ni uko gutekereza tega amatwi njye nk'umukinnyi wa filime nyarwanda ndicara nkatekereza ngo ati niki nakora kugira ngo filime nyarwanda izamuke igere ku rundi rwego urumva mwita neza mati njyewe mfite ubushobozi aka kanya nakora filime sibyo nakora filime ntashyira kuri YouTube channel kumva ahubwo nakora filime nashyira hanze nishaka nkore trailer imwe gusa sibyo iyi filime ngiyi ni bya bindi benshi baje bapana inzozi abantu benshi baje batekereza ngo bapana inzozi ubushobozi umva no kuvuga ariko none reka nkore man hari cyo bita guhuza tega amatwi ntago ari ubushobozi buke umva rata reka mbya nkore hano wadusuye kugira ngo tuganire ku bya sinema kumva oya ntago adusuye ahubwo we yaje adusanga tuguye tunashaka twamusaba twamujugunya hanze agakanya kabisa ashaka kuganira buretse gato akakanya ego n'ijambo akakanya iyo kamera ukoresha ni iyi ni Canon sibyo ese kameza akakanya iyo Canon yawe ufite mwifuza ngo uhindure kamera kugira ngo ugere ku bundi bwoko ntukeneye Mark 4 ntukeneye Black Magic sibyo na Sony zindi zihenze aricyo biti gitabo no kubikorera ese kuki utabikora nuko ukiri kwishakamo ubundi bushobozi kugira ngo ugere kuri izo kamera nibyo nyine urakoze cyane no oya muri zose nta kibazo cyereka mbafashe niba ukoresha ku kamera kawe kameze gutyo ibintu bigasohoka icyo ushaka kuvuga story no yayicirite kandi yakitaza icyo ushaka kuvuga uvuga ati ngo n'abakoze sinema nyarwanda n'abakoze Matre nzovu n'abapampe n'izindi sibyo bakeneye kuvuga ati ngo ese nimba nyine nkoze Matre nzovu uyu munsi gakundo sibyo nkeneye gukora indi filime irenze kuri Matre nzovu irusyo sibyo izamuke kuri Matre nzovu urumva ariko yahereye kugira ngo abantu bakunze Matre nzovu babone ko hari ikindi kintu kije cy'impinduka niko gutera imbere kwa sinema none se ubushita amakosa n'ubwo ikibazo kirimo reka nkwereke muri deruza n'igikoro singuyu fitonto simukira filime ubaga ko umuhamagara ko ngiti tonto mfite filime yanjye ashaka kugaragaramo nago shaka kuza atubwo ati nangahe urukumva ati nangahe nangi nditayari ariko yuri umukinnyi kandi ufite impamvu ushaka kugaragaza kandi wifuza kugera kure erega hano iyo turi imbere ya kamera tuba turi ku isoko tuba tumeze ndakubaza icyatumye ugera tuba turi ku isoko kandi ikindi tuba twigurisha burya ibyo dukwe mu mubiri wacu kumva ibyo dukwe mu iyo turimo turatanga abakiba bari kureba bati nyamara tontanze kubita imigeri uramujya musize muri filime yatwika ukumva ariko ugasanga kwa kuri nyine twikomeza twikakaza twikira gutira nguyu
umawe muri filime ntabwo yakwitaba oya wowe se wowe njyewe nasi naguhamagaye reka njyewe wanjye narakwihamagaye muri filime ntago naguhamagaye nakubwiye ute yibra wambwiye ngo warambwiye ati amafaranga nangahe narakubwiye ngo nabwo ati ntobe dore ikintu cyahibra nabwo ati yibra wowe ikintu cya mbere niko nakubwiye menyera amafaranga y'itike tega amagire ngo y'itike kubera ko y'itike narabikubwiye ko itike rihari oya narabikubwiye ko itike rihari nakubaje ngo gukinira hehe natangiye so ukubeye nje no kuza nje nacyo manje mukina filime guys za ufite amafaranga yo kumemba ikindi cya kabiri isaba na project ndemukuru naho undi kumbwira ngo ntabwo wambwira ngo jewe sibyo agenda ngaka ariko se wereka Shitani yambaye inkweto y'ibihumbi ntabwo wambwira ngo inkweto azayitora ntabwo nafata umwanya wawe wose akazakukizira filime uvuga ko wambere kandi ntabwo ino nkweto Shitani azayitora ntabwo nangaho ko banga ibiki n'ibiki turi star turi inyenyeri uretse nimba ni star cyangwa kuri mu busitani uretse nimba ni star cyangwa nimba cyangwa kuri mu busitani ndetse bambwira ko njye nzari mu busitani nkahita mu muhanda bangu dore wa musitari wa basi byibuze cyo niba ndi no kugenda mu muhanda ibaze kuba ufite izina Shitani agakanya ko kujya mu muhanda n'amaguru kaba gahagije n'ibintu bisebetse ariko reka mbaze Shitani tonto aravuze ngo iyo nkweto yawe wenda reka tugaruke ku cyango ntabwo izina y'uzibumbije mu by'ukuri yayitumije hanze ibyangwe koko munariyo sibyo iyo boro yawe iyo nkweto sibyo bayita timba kabisa Timberland yes aravuze ngo wayiguze isa n'original arivuge neza original dore ibikiza ni catmess yego ntabwo nzi kwirarira sinzi no kwiyemera twijya mu giciro nabo bicyashingira barabibona sinzi no kwiyemera ngo nirarire imbere y'abafana cyangwa se badutara cyangwa se badukurikiye akanya inkweto ubona hano ntabwo yaguze ibihumbi 100 oya sinjye kwirarira nawe uzamukumva umukunze iyi nkweto ubona hano n'umuntu wankunze umufana mwati Shitani akira kubwo watinga neza no gukina neza nsanga mu mujyi sinari muzi uwo muntu twahuriye mu mujyi ati kubwo gukina neza kuko nkukunda gufana nsanga mu mujyi ngiye impano mbona nsanga nayifunze kumva iriho n'ibiki byose nifunguye nsanga arimo inkweto rero man iyi nkweto aranga ati akira impano kurundi ahubwo wenda niba ari asanga sinzi n'ibigura magana abiri n'ibigura 100 abo sister mwakomeje kumuniganira abo sinzi ikintu yashakaga aho biburi nigendera ngiye urumva icyo navugaga cyarangiye none urumva sinema twifuza kugira ngo dukore sinema kandi n'ubundi niko bimeze bibona hari abantu benshi bagerageza ngo hari ukujya muri kariyeri itari yawe sibyo ukaba ubu ngubu washobora kwigisha cyangwa se washobora kubyina ariko kubera ko ubona nyine hari bamwe batwika ukajya muri sinema ugasanga kuri YouTube ibye ari kuhakora ni ugutukana ni ugukora ibintu nawe urebuka wese ibi bintu yabigumana mu rugo akareka kubizana ahangaha abantu babirebe donc niba kuri YouTube n'abandi bose baratureba mu bindi bihugu niba hari washaka kuinvestinga muri sinema nyarwanda agakubitanira kuri YouTube n'ibyo bintu bimeze gutyo bidashinga bitabyina ahita acika intege sibyo ikintu cya mbere icya kabiri rata buretse mureke abandi avuge nanjye ndafite kumubaza ikindi sibyo ahangaha dufite amashuri yigisha kuririmba kugira gute mbega ntabwo bajya babishyiramo imbaraga ngo bavuge ngo tubyigishe uko bikorwa byibura n'ujya kubikora agendere kuri uko twamweretse nyine abizi akajya kuri YouTube ikintu agendereye ari ukubona amafaranga cyangwa se kuhakura umugabo urugero ni umukobwa aba ati nshaka umudiyasipora yamara kumubona tayari bigahita bihagarara ibyo ariko se yumbwira ibintu bya YouTube urumva yumbwira ibintu bya YouTube ije ryari none se mbere nitwe dufite amafilime meza akunzwe agera hanze hose YouTube ije ryari sije vuba ejo bundi nibije bwo niyo yabyishe oya
ntago ari YouTube yishe sinema nyarwanda ntago ari YouTube ahubwo avuga ati ikintu ayo sinema nyarwanda nta nubwo yigeze ipfa ntago yapfuye ahubwo twebwe umva dore ikintu twebwe mwebwe ni bya ugereranije n'ibindi bintu reka nkwereke impamvu niko navuze kare impamvu sinema nyarwanda atari imbere nuko buri muntu wese ufite kamera wese yumva ko yakora igikorwa ariko wasanga igikorwa ugasanga nta kigenda kumva noneho kandi n'ubundi agahamagara n'abantu bazi gukina filime kumva abo tuzi ko ari abastari bakajyayo ugasanga nabwo ari kumva ngo mundakora channel aricyo ikamwereke nahoze ni kubabwira ngo guys nimba ushoboye comedy fata umwanya wose we comedy ubushitani mu Rwanda turamwizera ko n'umwe mu bantu bakinyi ba action mu Rwanda babasha gukina action kazi rwose Ibro nayo turamuzi mu bantu baje n'umukurikirana mu movies mwaje mubona ko hari ibintu biza kina bikahita bibiki ari umupolisi kumva ari maneko kumva ari umwicaye ikamwereke guys nimba hari ikintu ushoboye cyane kurenza ikindi gishyiremo imbaraga ugikoye kandi utihata kurenza uko washagara ari gihe ufata umujama man abyita ari gukina bya bintu by'ibigambo byinshi cyane kuvuga ngo bro ngo wino Rwanda araza adatera ingufu kandi imana bivuze ngo uri gushaka kubyazaho umuntu icyo atari cyo cyangwa se ukajya gushaka bakungufumane hari avuga ati muze mu Rwanda yego nibyo makungufumane byarayikunye guke nibyo sibyo natangiye no kwancu none nibyo biri kuryoha ariko najya kumujya kuri face uraza gusanga bitari guha nibyo ari gukora aricyo bita reaction na reality bivuze ngo iyi industry ya movie ikeneye baktere bazi kurwana ntabwo ikeneye abakunfumane bazi kurwana bivuze ngo kandi nanone ikeneye abakinyi bazi kwactinga kandi noneho bakamenya ko imyaktingire ya 2015 itandukanye na 2022 mani icyo kintu itandukanye ntugafate ngo acting natsinze muri 2017 na 18 ngo niyo ndibuze gukoresha ariko byaranahindutse ntago bibaho ibyo bigiye cyose yuri umukinnyi ugomba guhora wiga ugomba umukinnyi cyose nta n'umumenyi wawe ugomba guhora njyewe umukinnyi mugeranya nk'igiti waba igiti kuntu kigenda iyo umuyaga waje uje igiti kigera gishaka umuyaga ukijyanaho ushaka kumva nyine nk'ikibabi nyine kiragwa ko nimba umuyaga uje jya hino niko umukira agomba kumera sibyo uyu munsi nimba shitani nkina ndi wandi uzamura imitsi sibyo kumva ejo ugasanga muri filime zose 14 ni gutyo ngo barakurambirwa change hindura ube pasiteri hari kumva ariko none shitani wandi ukatuze agira ngo ubu n'ubu twamusanze ari kuryicara bamari burora umunsi bamerore ari pasiteri sibyo basanze kucyara kuzamura imitsi kumva uyu munsi tutazi agwishije ku ntego twaducoma ari bitogwa akina yerekana imitsi reka tumusange kumva mu yindi role y'aba pasiteri yes byibuze ni bya bindi tuvuga ngo buri mukinnyi agomba kumenya imana ibwiye ngo irakubwiye ngo igiye kugukiza kuri uyu munsi irambwiye ngo igiye kugukomeza ikurinda abanza Dieu shitani ko ari pasiteri byaramubwiye ugasanga nzanwa se twebwe ntabwo gishoboye guhindura pasiteri w'umushehe umva ngiye kuraho ubwanwa n'umusatsi umunye muri byo agakinyara agapede ngo ushobora kugendera agapede cyane byo ndi umukino wa filime shitani uyu munsi none turabushaka ko uri shitani ufite uri muri gereza sibyo kandi tukino uruhara hindura nuko nimba tonto atari imigeri ibiri kumva aterine hindura kuri 6 kumva amatahafa nimba tonto tumuzi mu rwese njya mbwira ndavuga ku bantu mukandage kuvuga ndashaka ugasanga umukinnyi ameze gutya ngo akagoro yose ameze gutya ngo ijisho rimwe yajisho ubundi wewe ijisho rimwe icyo kintu azabisha wewe ijisho rimwe ariko abamuzi baramuzi icyo mu Rwanda none ikintu navuga hano mu Rwanda barigana ese ubundi shitani ariko shitani nanjye nakubeshye uramuja mu twagiye guhura muri Rwanda nzi ko yapfuye yabona meze cyane amureze gutya ameze gutya ariko yapfuye bishe
kugira ngo nzamufatishe yego nibyo pe acting yego ariko ariko ntabwo ndi kumuseka ahubwo uvuga ati ngiye umukinnyi nkanjye umukinnyi cyangwa tonto cyangwa ibra nk'ubu ngubu ibra bavuga ngo casting nibyo twajya muri machinery pictures apana basura imbuga zacu baramubona basure machinery pictures baramubona wowe wijisho rero bavuze ngo muri casting baduhamagaga akanya uko bivuze ati ngo akanya baduhamaga muri casting sibyo muze mwerekane aka kanya ibyo mugomba kuvuga bati ngo star rya hari move Claudas nona ukatubwira harya byose si n'ubundi mazi ibyo akivuga ati jugunya hari imyenda n'amabox wakuyemo ati nati twagiye no utinze casting bakivuga ati tonto hano imigeri bakivuga imigeri dabo mukubitara tumukirere wikaraga nushaka gushinga amenyo kumva ati niyo twagiye Ibra ati none se Ibra uwo umupolisi akivuga umupolisi karagetera isuruhindure kumva iki nicyo dukeneye ikintu cyo guhindura oya twebwe ubwacu sibyo twarabihinduye turabizi ko bihinduka ahubwo abantu baduhereza amarore ntibaduhindurire nkawe shitani mani Ibra uvuze aho ngaho uko zasinyibutse ibuye mani ubushize reka ngiye mbone no kugaba directors abantu badusuzwa byo bari hari umudirector nigiye kujya nyina mu movie natinye mu movie menshi atandukanye abanyarwanda murayazi ntaza akavuga ngo ndimo ndikina nanzi ibigwi byanjye murabizi biriya muzi ndamutse ngezeho ikintu nanone ikindi naka abadirector badusuzugura batuba bari ugasanga umudirector arambwiye ngo mani kenshi yagiye kubona yewe shitani n'undi mujama bita Bruno muramuzi ukina mu manga series twanakiye muri The Hustle kuko ninjye ari first killer shitani yari mu news tu umujama yaza akatubwira ngo ase mani bro kuko urudo ibintu byo kurwana ngo mani ngase ngo utambeshye ngo abasha gutereta icyaha kandi uyu mukarita simona hano ni mubi usibye no muri ariko n'icyana aranari rwara romantique ujye mutuvangira mu buzima busanzwe ntabwo nzi gutereta muri film uri mu nyamaswa buzima busanzwe ntabwo nzi gutereta shitani Imana agira amagambo aryoshye ntabwo umukobwa munanira yego barambeshyira mu bikorwa bitandukanye ariko ubuzima busanzwe ntabwo nzi gutereta ariko ukizeho kamera ati shita nguyu mwana muterete mu masegonda nta gutindiganya nabikora sibyo no usanga benshi bavuga kandi shitani ndamufata byo mu akomeze ndamufata oya nje kimubeshye ko tuziranye noneho tukiri hano twaganiriye byinshi twavuze kuri sinema twavuze uburyo dushobora guhindura sinema nyarwanda cyangwa tukakora ibindi bintu bitandukanye ngo sinema nyarwanda izamuke igere ku rwego ahubwo tukavuga ati nanone ikintu ushaka kuvuga ntege amatwi mu byumve neza sibyo hano mu Rwanda hari ikintu kimwe nge ntakunda ukumva nawe ati shita ngo none se ko mfite filime waje ukamfasha waje tugatestinga tukareba bigere none tukazabona inyungu icyo gihe nanjye ngumita musubiza ati none se nimaje gutestinga nkaza nintaha ntajya iwanjye madamu ararya iki madamu n'umwana bize ngo ugiye kubyihakana bararya iki uretse gato mwambika mwere ubundi ko mubizi amateka ya shitani isekibi bivuze ngo kandi no shitani abagore bose niba binakunaniye nimba injuga zimunanagira gutyo nizambaraga yego ngiye kugira madamu nta kibazo kirimo uretse shitani reka agiye kubivuga public ku mugaragaro na madamu we n'amazina ye anamusuhuza yesuza amazina ya sheri wawe amazina yose reka turebe agiye kwivuga uretse shitani ko abyemera ahita akavuga kandi kubaka urugo ni byiza anicyo bita kuba proud hari ikintu bigufasha mu rugo rwawe ugira gutekereza ari umugabo ugira urugo bararirisha wenda nk'ubu njyewe yaba anafite umugore mbanirwa mu nzoga turabona mu kanya ndaje ariko ntabwo tujya tukajya inama tukaganira aramfasha vugisha muri ufite umugore
mwumvikana hari byinshi mugeraho sibyo hari byinshi mugeraho niyo mpamvu mbwira n'abatonto ubushurashuje bagenda bafite mugabane mbabarira ubwayo ufite shaka umugore ushaka inzira imwe ati njyewe ikintu kiri kumva ugasanga afite nk'imyaka nka 25 cyangwa 30 ariko aracyari gushurashura ajya uretse Shitani gasuhuza umugore wapi none se yamusuhuje wamuvuze twemeye ko twe dushurashura nadusuhuje madamu we ndamwemera niba rwose ko kumwemera musuhuze yego umugore bitande umukobwa mwiza bitande izina ry'uwo namusuhuje n'umuperezida nakunze bitande natanze inkwano za bitande amazina yose Imana ibimegisha umwana Ibrahim byaragiye bishize ntabwo mwiza ntabwo yabivuga Anita nakunze Anita ndagushuje kubaramisha wenda ako naka nje ntabwo Anita se washize batari debe ngo tukuzana rimwe kugira umugore ni byiza nta kibazo nibyo pe ni byiza pe ariko no kuba proud yo proud ni ibyo ufite umugore mani ba proud mani bigana kana kwitwa daddy nako ntacyo ari cyo urusha abandi abantu bo mu rugero ari cyo ubarusha rwabyiruko n'uvuyemo uyu munsi uri bucyura inyama uvuyemo wasigari papa nita cyane ni mugabo kuri radio wavuze ngo shitani ngaro undi mukobwa yateye umwe se ahubwo nigeze kubyumva bahamagaye ni ansinzira de bahamagaye ngo bari kurega shitani gucira amafirima naye ngo ateye inda hano ngaro umwe gusa nano ngaro umba no wamageranye yego bashaka kubivuga bamuhamagaye barabitangaza shitani ngo namuhamagaye niyagira ikintu abimbwiraho ni fresh shitani turagira ngo ubwira abantu ubwiza ukuri umwateri iranda iriya nda ni yawe cyangwa ntabwo kuko umukobwa wamuteye inda bavuze kuri radio hari abantu bashaka mu wasirene mugaye muke bagire kuzina ry'umutu kandi barikinireho ubwo ntago ari byiza ubwo no kuvuga ko uri umukobwa atari we wamuteye njye nagiye kumva numva inkuru ngo ndavuga ati simbizi yego wenda bishobora kuba byaranabaye ntago byanabayeho umuntu sinamuzi ntabwo byanabayeho sure kandi bavuze ko ari umwana muto bashaka kugufunga ntabwo byanabayeho mu buzima bwanjye jewe sinafunga cyane nta mukobwa ushobora kwicara ngo umugore wanjye sinshaka kumuca inyuma ngo njye kukunda ukundi mukobwa cyangwa ntirishoboka umva nta mukobwa ushobora kwicara ngo avuge ngo wamuteye inda mutararyamanye ibyo ngibyo oya nagiye cyane niko ushaka kugira izina ntabwo urivugira ubusa ku musozi ntabwo kugira izina rikomeye nimba ari Claudette nimba ari Claudette bahamagaye kuri radio ibibazo bya shitani ahubwo yanze no kwitaba ntabwo radio agomba kwitaba yanze kwitaba yanze no kwitaba bamubaze ikibazo kimeze gute shitani tujye tubaseriye man tujye tubaseriye niba koko uri umwana waramuteye kandi mu gitondo namuhamagaye ngabwire kuri ibyo bintu oya shitani niba niba uri umukobwa aramuteye inda dufashe were kudusebya nk'abantu gere gusebya bashiki bacu none se niwa nita njye mfite niwa nita oya kangahe cyane dufashe nukuri dukure mu gihirahiro uriya mukobwa ni uwawe uriya mwana ni uwawe ariko reka mbakure mu nzira ako turakumva zo kuyoba hari abantu benshi bakora ibintu kugira ngo bumve ko bakomeye babeshyira abandi mu by'ukuri ntabyo nzi ibintu byose twavuze by'abakobwa basi uriya mukobwa we ntago umuzi byose ntabyo uzi ntawe nzi n'umugore se ntawe nzi wayerekana ko ufite umugore none utangiye kubihindura nashaka azakwica ariko gusa ukiri naho ngaho ikintu nshaka kwibaza muri rusange twebwe nyine nkuko muri kutubona hano turi machinery team tukaba twaje hano twari twifitiye projet turi kuganira nta n'ikintu mwayitugiyeho amagana nicyo kibazo muri ino minsi
dufite ibintu byinshi byo kubaha, byinshi byo kubategura, byinshi umva turi gutegura bya bindi birenze kabisa. Noneho Tugiye gusohora umuzigo. noneho Umva ko mwigenye mu Banyarwanda. no tukigiye kuzamuka nikigera hejuru ni boost guca mu gihugu cyose muravuga ati babasore burya baratuje ari cyo bicara bora mugiye gukora izaruta nka metere nzovu cyangwa metere nzovu. Dore ngo metere nzovu ngo n'uyunguyu kandi uyunguyu twamushyize mu gikoni ntago ashobora kuza muri iyo kuko ni mufi izaba iri hejuru. Twaje dufata abantu bari ariko ndagira ngo umunsi ubutanza asange na nzovu wenda mwamuzanye nzovu uriya kumushyira kumuzana hano hari ibikoresho bimwe tutashyira hano imbere nk'ijage aguyemo byasaba kumuha urwego ntabwo twamuzana hano byasaba ngo byibuza mushakira intebe ndende nzajyana ngo urambwira kujya nzamura igikombe kujya nkabanza nkanyeganyeza ngo ndebe ko harimo kuko nabonye avunagura se n'imyuka ubwo nguko nabyumva ibyo bintu wenda reka tuvuga ko azakurikirana interview ibyo bya nzovu biretse icyo navuga kuri iyi filime kuri iyi project turimo turategura nuko bavuze ngo ntabwo basi mu gikoni burya uri mu gikoni burya abatunze urugo rukomeye abatunze urugo kumva burya n'ubu ufite ubuzima bw'abantu bose bari muri iyo nzu kumva umuntu uri mu gikoni burya isaha n'isaha bashobora kuroga ibyo kurya kandi yari umuti cyangwa se akabashyira bose bakakungumuka ariko ntabwo ndi umurozi ariko n'ubundi wanabaho mu gikoni ntigira gutegura ibibazo umuntu mu Rwanda yita shitani yavuze mu gikoni ntigira uri gutegura ibyo bintu byose ariko zubundi bizagaragara sibyo nese shita weho ibintu byose bizagaragara muri iyo projet icyo nzi ko nuko projet muzayikunda mukayishimira koko iri kuri rwego rukomeye okay ndabashimiye muri rusange turimo turasoza kuko tumaze akanya tuganira kandi nabashimiye n'undi nakare ko wamwamaye ntuza umwanya nkaza kuganira namwe n'iby'agaciro n'iby'igiciro gikomeye ndabashimiye ndagira ngo wenda ku magambo make cyangwa ku gitekerezo tunasoza muvuga ikintu mugira ikintu nka star mwabwira abafana abadukurikiye ni iki mubateganyiriza n'ubundi mwari muvuze ko hari projet biraza ubwo bayitege sibyo ariko shitani ndashaka kaza kuvugaho gatoya gato cyane nko mu masegonda atarenze 10 avuga inkomoko y'izina shitani icyo gitekerezo cyamujemo gute kugira yite satani muri satani tuzi ko ari umuntu mubi cyane nabanza avuge impamvu yiswe shitani byaturutse bari bakoze izina shitani ryahereye na 13 no zina shitani byaturutse na 13 kumva niyo natangiye kwitwa shitani ariko nabyiswe muri filime ya mbere na kimwe bita Deruza ndakeka mu Kinyarwanda umuhondo thank you so much kumva aho niho izina shitani ryaturutse ariko nahereye kuva kera cyane ebana kabisa tutwika niho aho niho izina shitani ryaturutse irakomeza razamuka rijya muri Matre nzovu rigera hehe na n'ubu ngubu uracyari satani ndacyari shitani byafashe isi yose rero shitani rero shitani nategereje ko mumva n'imvano yabyo anababwirize n'ukuri Imana igiye shitani iryo zina ubivuze nabi shitani impamvu shitani yishwe shitani manje shitani twagize kuri tele turi gukina filime bita Deruza ya mbere nayo filime yasohoye muri Deruza tukigera kuri tele manje shitani agira gutya nimba ari ibintu by'abina na muzima bera boss nabisho bya bintu by'imihati bizamuka mu ijosi by'imihati bizamuka mu ijosi rero twagize kuri tele shitani yakubita gutya amara gukubita waje agahita gutya abatoje bango ni shitani siko cyakijamara igishitani cyakomo twumva abaturage bose ngo shitani ababaye shitani ugase Imana twotwa rero twatuzi Matre ko natwe batubona twumva shitani akiye cyangwa shitani izina shitani bari kuvuga ngo ntabwo tuvuga tubiga cyakijamara ni shitani ni wanu shitani izina ryavuye ahubwo abaturage turabashimira bamubonye izina n'uburi mugira icyayi cyo n'abanyarwanda tugango shitani katuretse guys ngiye n'ubundi nanagiye ntivuze kandi umugabo ariko kandi uziko utivuze n'ubwo yageze haransimbuka ariko n'ubundi kandi umugabo n'uwivuga izina yavuze nabi nitwa Uza Ibara Isa Facebook ushaka no kunyadinga Uza Isa tonto mu Kinyarwanda na Instagram byose Uza Isa na Instagram byose guys niba ukunze ibintu nkora ubwo mbikoramo cyangwa hari akantu ushaka nkuso joininga kuri izo platform umubwire ngo ahantu ntabwo biri kugenda neza hariya biri kubura mibiki hano hari kubura mibiki tonto bikoze kugira agenda neza bikoze kugira agenda neza
umve ngo ewa ndabishimiye kuko uzaba uri kunera inkunga mushaka ikomeye izina uzayisa mumukurikire kandi unamenye igitekerezo following then mu igitekerezo niba mukunda ibikorwa bye then aho ni sawa. Ibra nawe natubwire dusoza. Je nitwa Iyamuremye Ibrahim kuri Facebook, Instagram na Twitter, ayo niyo na TikTok ni Iyamuremye Ibrahim. Iyamuremye Ibra nawe ubwo muramusangayo mu ibitekerezo cyandi niba abantu mureba filimi ze mugiye mumubwira agira icyo hindura cyangwa se agira icyo yingeramo. Okay, byo nabyo ni sawa. Nura sister wenda dusoza nawe niba hari ikintu afite yatubwira. Tari hari neza kubabwira ibyo twavuze aha byose nukuri twese nyine imbogamizi ziragaragara sibyo nkuko bababwiye nyine ngo mwitege ikizava muri Machinery Pictures Entertainment. Yes. Mukitege nyine kizaza kiri serious. Izo mbogamizi zose tuzaba twagerageje kuzikuramo. Nibwo bitakuzura 100% za biri kuri 90 nane mu percentages. Guys, ndabashimiye everyone mwakomeje gukurikira ikiganiro cyacu. Ngende Gadison nkuko bisanzwe. Iyi ni Gadi Show. Murabizi dukunda gutumira abastari cyane cyane bakina amafilime. Ndabashimiye cyane kuba mwadukurikiye. Abatarakoze subscribe, abatarakanze akazogerane mu gakande, ndetse tuzanakomeza kubagezaho amakuru y'iyi projet. Aba bahungu aba bakobwa barimo barategura kuko ishobora kuzabitwica. Okay, murakoze cyane. Ciao.